banyita Zanda. Ariko nimba ugiye kureba iyi video, ikintu cya mbere nkusabye, kora like, ukore comment kugira ngo tubashe kumenya ibintu dukora nimba mubikunda. Kandi kindi, ibintu ni mwebwe tubikorera. Nimba utarakoze kandi na sub, yikore kuko ni ingenzi. Hari video nziza nyinshi cyane tugiye gukora. Umva ranga hano narimbazanye tuje kwiba Jesus ayo shora sozi utunye kwiba kwa Afande hano none se koko hano ni kwa Afande nimbaza ubusasha murabona se tuje gukora iki tuje kwiba hano kwa Afande nyine Afande we have this umva kangu bwize ukuri kwebwe nako twajya kwiba kwa Afande uwe nani ngiye nawe ngiye nje kwiba hano kwa Afande Jesus! Umva, ubu nabyo kugira inzara. Nitujya kwiba kwa Afande, turahera ku biryo turya. Eh, hari ibiryo? N'inzara numva mfite. Kandi wasanga harimo n'inyama. Se mubaze, uriya kahagaze. Nanjye simbizi pe, saravuze se ngaratashye. Ahubwo se shaka kudata. Ako sabasa. Kuko ubu ngo murumva nabaseka. Wapi? Ubwo tugende kwa Afande tujye kwiba. You what? Hey! You be mumu. Ariko sha, sorry nako. Garuwe no kwiba. Ubwo se mufite makuru neza ko Afande adahari? Ndakubwiza ukuri ko izi sa Afande ntago abahari. Cyane rwose, ahubwo si ibyo ibyo kibazaho. Ahubwo twinjire Afande tumwe ibyo byose tubimare. Jesus! Nose turakiguzi ko nako kugira ufite. Sha mujye mumenya akazi. Oh my god. You think they are wise? My head, they go inside this place. Oh my god, are you playing? What type of plane is this? This is playing. Thank you.
The president is now a big shot. Hey! May God not allow them to kill you. Rero murabona ko ibya mbere tubigejeje tugiye kugenda ibisigayemo byose tubyibe naje nakabona gake tumusigiramo cyose tugiye tugatinda amasaha abiri ngo bufane se wasanga yagarutse data aho bumva ko bigenda bigenda nibagiye kubabwira ubwo se nakahera umva rero mani babwira uyu mufone yo hano iyo uje kumurira bamaze kumwira aho baza guje gukora iki kuva guje kumusura ahita akeka yuko ariyo maze kumwira ubwo rero maribyo tumaze kubuka tumaze kumwira nagufata nuve guje kumusura ugerageze ikindi wamubeshya umva cyane rwose ahubwo iyo namutugiriye ni iy'ingenzi ubwo rero niba bitubaze hagira umuntu n'umwe nza kumva avuze ngo tuje kumusura akisimana ubundi ko twibye ndetse tukajyana biriya kuko ngende kwiyumva mu kafanda ashobora kuba yaje na nyina kubeshye numva twagenda biriya tuje tukitahira kuko dushobora kutuberamo ibibazo ariko uranyumvirara urumva ikibazo mufite ubwo murumva ibintu byose twibye hari agaciro bifite ntabwo twagera dusize kiriya gifurate ni ibintu bitabaho ahubwo muze tugendesha fare nawe hari ngenda abizi ahubwo twagiye umva nimugira ubwoba Afande nawe uhari asibundi muze mujye imbere Afande nawe uhari genda bizi neza Afande nawe uhari rwose Afande nawe uhari what bizi neza ko Afande nawe uhari iri afurate tugende tuyibe this man what in this Jesus How many times would they tell you? Kumbona mufite ubwoba se mwarimoje hano kugira gute? Kandi warutaje ngo tuje gukora iki? Twari tuje kugusura. Hey, Jesus. Oh my god, bro. Umvuro mani babwire. Uyu mufone yo hano, iyo uje kumurira, bamaze kumwiba. Aho baza guje gukora iki? Kuva guje kumusura. Ahita akeka yuko ariyo maze kumwiba. Ubwo rero maribyo tumaze kubuka tumaze kumwiba. Nagufata nuve guje kumusura. Ugerageze ikindi wamubeshya. Blood of Jesus. Criminal blood of Jesus. See my head, they go inside this place. This guy, they give me linear cup. See. God have mercy upon us. Ha! I come to me here of this. Rono. Man, Rono, Afande kudusati. Mureke twirukanke n'undi ari inyuma twasize afungwe simubyibuka ahubwo twagiye Kwiba man singura we hanze gukinguka arakinze arakinze Jinze they wise Oh my god Jesus! Yeah! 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 Aramuzi ko mucitse rero mwanyendemo. Ariko Afande, twatuje kugusura. Jesus!
Genda nje kubaki. Urashize none. Reka nkubwire wewe ho wiba. Ingeso yo kwiba sinziza.